Mabara on Wanda TV. turi kuri set, turi Wanda TV, hanyuma hari umukobwa turi kumwe hano, ndabona hari abantu benshi sinzi ibyahabereye. Sister, izina ni? Izina nitwa Teta Light Blessing. Teta Light Blessing, wow, nice name kabisa. None se kuri aha ngaha habereye iki? Muri gushutinga, muri gukora indirimbo y'Imana ni? Yeah, hano turi muri shooting ya film, filime yitwa Agahinda k'umubyeyi. Okay, agahinda k'umubyeyi. Wari gukinamo nk'iki? Ni wowe mubyeyi, ni wowe umutera agahinda n'iki? Oya, ntabwo ndi umubyeyi, ntabwo mutera agahinda. Njyewe ndi umuganga, the doctor. Uri umuganga. Ubusanzwe se ukazi ujya ugakoraho cyangwa ni uko actinga gusa? No, ni uko actinga nyine, ni script, ntabwo ndi umuganga. Ntabwo nkwera nk'akantu gatoya k'ubuganga. Turabasaba nyine urukundo rwabo. Thank you.